ubumwe bw'abera ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Mwiyerekwa ry'umushumba Rivera Ntambabazi Jean Baptista ubwo yasengaga Imana yamuhishuriye abantu benshi batsikamiye n'amateka mabi, imuha amavuta ngo genda uyasuke kuri bariya ubuzima buhinduke. Amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Amavuta akandagira amateka, utera umuhati mu rubibi, amateka nayo agashyiraho imbago. Gubyara umwana wamubyarira mu mateka ukamita mbarimo mbaye. Mfite amateka yo kubumba amategura, mbumbira umudugudu tutuyemo. Amateka urayazira kandi nta kintu utakoze. Bona ntazo wakira, uravunika kandi ugasanga abakoze bikanga, ugasanga ufite na za certificate nziza, amadiplome meza, unakora neza, uri n'umuhanga, uri n'umushobozi, ariko abandi bakora nta bushobozi ufite, nta buhanga ufite, ngo nta urambo ufite, ntushobora kwesanga ibyo, ugasanga buri gihe uri muri kakazu ufite amarira menshi kandi arakugoye. Sengesho ryoroshye cyane, uravuga ngo umwuka wo kumbuza kwakira inyungu mu kazi kanjye nukurwaho mu izina rya Yesu Kristo, ukavuga ati uyu munsi ntabwo ndi umukanda wo gupfa, sindi umukanda wo kugushwa hasi, ahubwo ndi wo kwakira umugisha w'Imana mu izina rya Yesu. Imana iguhe umugisha cyane. Ikindi uzabona ibikururanda, ubona utunyamasyo, ubona udusimba, ubona utuntu tukugendaho, tugenda gahoro gahoro turota, numara kuturota bisobanura yuko nta terambere rizaza gahoro gahoro, ahubwo umwanzi yakugose. Uzasenga uvuga ngo umwa dayimoni y'uburyo bwose indwanya inkura mu buzima no gusenya amasezerano yakubita mu izina rya Yesu Kristo, maze ubashe kubaho. Icya karindwi ni ukubona umwuka w'inkoko, inkoko zitoragura mu rugo, zitoragura aho kugira ngo uboneka ngo mirwasanga ubwo muri tubone inkoko zitoragura. Bivuze ngo zitoragura na magambo n'urusaku, zitoragura mu rugo aho ngaho, ababyerekana yuko mu kigwi cyo kugira imbaraga uzahora hasi. Shaka ukuntu rero usenga Imana maze winjire mu mbaraga nk'izakagoma. Ndabashuje kandi ndabakunda, ndabagumbire, ndabahoye abari Burundi, ndabagumbire mwese hirya no hino ku isi. Imana ibaho umugisha. Tuni cya cyumweru kizamara ibyumweru bivuga ngo senya igicaniro kibika ubuzima bwawe. Nanatije ko twavuga buri munsi buri gicaniro, ariko naje gusanga atari ngombwa. Mumenyere umwe gwabera ministries zo mutakandagira amateka uzumugahinduka, aho nabwe ngo nta kindi kiganiro uzumva, ntacyo uzumva, nta muntu tuzavuga, nta bantu tuzavuga, nta dini tuzavuga, ntawe tuzataka, ntawe tuzaga. Twebwe umwanzi wacu turamuzi, n'umwe ni Satani. Ibyo akora turabizi ni ibya Satani. Tugomba rero gusenya izo mbaraga duhagaze ku butware bw'ijambo ry'Imana. So Imana ibaho umugisha mwese, turabakunda cyane. Ni Pastor Ntambabazi Jean Baptista ubakurisha inshuti zawe kumwe gwabera ministries, amavuta kandi y'amateka uzumugahinduka kandi muvuga neza. Imana ibaho umugisha cyane. Navuze ngo mwakurikiye umukozi Imana Silas abasengera kandi mwaguwe neza. None tugeze kuri no mwanya nkuri dukwiye gukora. Ndashaka kuganiriza ngo sohoka mu mwuka. Ubundi icyo twita umuvumo cyangwa icyo twita ibicaniro bya Satani bigushyira mu kazu, ka spiritual cage, akazu zirikiyemo utabasha gusohokamo uko wibona, ariko tugiye gusora mu izina rya Yesu. Muri aya mavu turasohokamo mu kigwi cy'amarira ugiye kuririmba, mu kigwi cy'agahinda ugiye kunezerwa, mu gihe kibi mugiye kwakira umugisha. Nitandukaniro rigiye kukwira ijambo ry'Imana. Reka dusengane Imana. Uwera wa Isiraheli, Imana y'amahoro, gitangaza cyacu, Mana twisunze, Mana twabonye, Mana twumvise, Mana twavuganye, Mana tugirira neza, Mana ikora natwe, Mana turinda, Mana dushyigikira mu izina rya Yesu. Mana y'amahoro, mbaraga zacu, gitangaza cyacu, gakiza kacu, ngufu zacu, byiringiro byacu, mahoro yacu, gitangaza cyacu, mutabazi wacu, mbaraga zacu, gakiza kacu. Oh haleluya. Ntabwo dushobora kuzabura kuvuga ineza tugiranya guhora ku ngoma. Dushima izina ryawe n'imbaraga zawe n'ibitangaza biri mu mutima kuri Imana nyamana, kandi uri Imana y'abantu muri byose. Nuhabwa icyubahiro kano kanya. Ndasenze kugira ngo imbaraga mbi zose z'abadayimoni zihunge mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Amen, amen. Murakoze. Mukomeze mukore comment, mukomeze mukore share and like. Kandi ikindi gikomeye inshuti yanjye ni ya nkunga mpora nkwisabira. Ushobora kuba wumvise ikiganiro bwa mbere
utazumva ngo ndi indondogozi. Mukuru yibutsa abantu uko muravuganira ijambo ry'Imana, kandi murabona ko twatangiye gahunda yo kubaha ibiganiro bibiri ku munsi. Nivuga ngo mu gitondo na nimugoroba ujye ubyukira kwisahaniza ijambo ry'Imana, urare mu isengesho n'imikozo nagusengera. Nyaboneka ntukashonze ijambo ry'Imana, ntukabure gukanda ngo wumve, niho ukura ubwenge. Ababimenye bageze kure. Ngira ngo nongere suhuze umubyeyi uri Burundi wambwiye ko twamusengeye batwite inda y'amezi 6. Imana iguhe umugisha, ntago ari utera inda. Nyaboneka nuko wiringiye Imana hagusengera Imana ikabikora. Mu ijuru hari Imana yabikora. Rero mwese abo tuganira abo tubana nawe nta kimana itakora. Mu myaka 10 irenga n'irindwi umwana bashije kuboneka. Rero nta gihe Imana itasubiza. Menye ko Abrahamu yategereje umwana imyaka 25. Imana ibivuze. Mose amara imyaka 40 mu ishyamba ategereje. Reka kumubwire Dawidi namara imyaka 7 mu ishyamba arindiriye ubwami. Bijya bibaho ko umuntu atinda ahantu, ariko data wa twese arabizi kandi Imana irabisobanukiza kugirira neza. Rero icyo twavuga ngo umuvumo n'akarande cyangwa se ibicaniro bibi bigushyira mu kantu kameze nk'akazitiro. Ujya mu kazitiro mu buryo utabizi. Na kazitiro pe. So aka kazitiro turakabwira umuntu gute? Va mu kazitiro. Urakavuma ute? Ntabwo ushaka kwemera kuzitiwe. Spiritual uri muri cage. Kandi umuntu uri muri cage, umuntu uzi mu kazitiro abareba hanze, abayahamagara umva nuhari. Iri jambo kugira ngo uryumve wasoma igitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka ibice 13 umurongo w'10 kugera ku murongo wa 13. Wamara kuhasoma bitagukundira ugasoma ibyakozwe n'intumwa ibice 6:25 kugera ku murongo wa 40. Ayo ni amagambo yerekana ko umuntu aba ari mu kazitiro atabizi. Kuko si akazitiro gahomye utabasha kureba inyuma, ahubwo ni akazitiro umuntu areba yamara kubona ubwo akabona ko abona hanze yitegereza ibintu ko atabasha kubyakisesingaho. Hanyuma umbonye umwanya wasoma no mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 40 umurongo wa 28 na 31. Aha naho hakwereka icyo twita spiritual cage. Ariko atari Holy Spirit, it's bad spirit cyangwa evil cage. Rero ikintu cya mbere cyerekana ko uri muri iyo cage, muri ako kazu wabaye caged cyangwa se ugoswe, kuko ako kazu ukuntu kubatse ntabwo gafunze hose. Hari nka ko bashyiramo za magriage cyangwa ibyuma ku buryo wareba hanze wavugana n'umuntu ariko utabasha gusohoka, ariko ibintu byose ubireba. Nuvuga ngo iyo ufunzemo n'ahazaza haba hafunze, n'ibyo ukora biba bifunze, n'ubwiza bwawe buba bufunze, ndetse n'uburebure bwawe n'akazi kawe kaba gafunzwe, ndetse mu buryo bugaragara umeze nabi nk'aho umutiza ugira bwa buzima. Waba uri umusore, waba uri umukobwa, waba uri umugore, waba uri mwiza cyane, kubera ko uri muri ka kazu ntabwo ubasha gusohoka, ariko ibintu byose urabireba. So rero ni byiza ko ugomba kuba maso ugasenga usohoka muri ako kazu. Uri umusore mwiza ariko nturongora, uri umukobwa mwiza ariko nturongorwa, wize amashuri meza ariko ntubona akazi, uri umuhanga uri n'umushomeri, ufite ibyo wakoraga uri murahomba, urasubizwa inyuma. Biravuze ngo uri muri ako kazitiro k'umwuka mubi, nubwo ubasha kureba imbere inyuma ugahamagara ukareba, ariko kugira ngo ntushobora kugenda karakuziritse. Aho rero naho kwitonderwa, ko gutakazwa, kuba nta kintu ugeraho, ibyo ugiye kurema bikanga, byubatse bikakunanira, ugasanga ibintu byose birakinze ku buzima bwawe, flight igahagarara, abandi bagashaka visa ukayibura, be ukabona ibintu bipfira he. Ariko kumbi ntumenye ko wari mu kazitiro k'umwuka mubi, kandi si umwuka uvugisha n'abadayimoni, ahubwo ni akazitiro kabangamira destination yawe, ni akazitiro kabangamira ibyo ukora, ni akazitiro kabangamira imishinga yawe, ni akazitiro kakuboza ibintu uherereyemo, ni akazitiro karimo gakora ibintu bitari byiza ku buzima bwawe, ku buryo wakwisanga wamaze guhungabana mu buryo budasanzwe, cyangwa uburyo bumwe cyangwa ubundi. Aho rero imenya kumaze ikindi, umugisha wawe ufunze, uba umeze nk'umuntu ufungiranye mu icupa, uba umeze nk'umuntu ufungiranye mu icupa kabisa, ukumva ari mu icupa
kandi ribonerana. Ibyo wakora ukabura bireba, aho wakorera ukabura hareba, byo wakora ukabura bireba, ariko kugira ngo byaccesingaho bikanga, kuko uri muri cage, uri mu kazu, uri mu icupa ufungiranyemo. Ibyo wageraho urabireba, uwo mwakorana uramureba, nicyo wakora urakireba, naho wagera urabireba, n'inyungu zavamo urazibona. Ariko kugira ngo utere intambwe ugere ku cyo wifuza, wapi? Satani akanga akakubera amenyo ya ruguru, kuko uri mu icupa upfundikiyemo utabizi. Urasanga kenshi ukagira ngo ni nk'umuntu washyizeho zipu bagufunze, ni nk'uko bagufata mu mufuka bagafira nk'imashini bagafunga mu gikapu, nta gutera imbere, nta kuzamuka, uri zipu, bivuga ngo bashyizeho imashini barakurura. Rero ukeneye kurokariza, kandi ukaba ushobora kurokariza destination yawe ukaba uyireba, ariko kugira abantu bigukundire. Kubera iki? Umwanzi yarakugoye, umeze nk'ikintu ubasha kuguruka, ntubasha kwisanzura. Rero iyo umuntu amaze kuboka kuri karande n'ibicaniro n'inzozi mbi, amera ngo agomba iguruka mu kirere akumva guwe neza. Ese ubundi ako kazitiro k'umwuka mubi nakaye? Ni akantu Satani akoresha nka device yiwe yo kugira ngo akuzaneho ibintu bibi byose. Muri make ni code abafite. Ugasanga buri ibintu bitaze bivuye bikujeho, bimeze nka wireless ni nk'urugero, bimeze nka file ni nk'urugero, cyangwa ni nka iron bar. Usanga ni ibintu bikugose kandi utabasha biri iruhande rwawe. Urumva igihe cyose Satani abikoresha gutega abantu no kubagumana, ngo ntacyo naho Imana itabikora, ngo nzayirindira, ubu nibinagenewe, ni igeno ryanjye, ni igaburo ryanjye, bakajya muri ibyo bintu. Agasanga buri gihe Satani akoresha iyo cage mu kugira ngo afate abantu mu buryo bw'umwuka mubi, ariko abantu ntibanabyumve. Even n'abari mu rusengero ntamenye ko ari mu kazu abohewemo kagaragara, meze nk'uri mu icupa ry'umweru, akabona ibyo yakora, ariko kugira ngo yagisesinge fruits cyangwa kamoto usanga ntabwo yabasha kubibona, umusaruro harvest ntabwo yabasha kubona. So Satani rero abikoresha buri gihe nk'umutego wo gufata abantu no kubatinzamo no kubangiza. Ngira ngo aho urahumvise, ako kazu urahumvise. Agakoresha nk'umutego wo guholdinga, wo gufata no gukomeza abantu no kubangiza. Icya gatatu, wabitekereza utabitekereza, wabishaka utabishaka, niko akoresha nk'ubugome, ku buryo ari naho ugera ukumva no gusenga si ibyawe, gukizwa si ibyawe, gutura si ibyawe, ibya cumi si ibyawe, gusenga si ibyawe, mbega ukumva warananiwe mu rwego rurenze uko umuntu atekereza. No gusenga usa nkaho usa nk'uhimana n'Imana, ariko ntawe uhimana n'umuremyi, nta n'uhimana n'uwamuremye. Buri gihe ugomba kumenya kuri anda y'Imana ishobora byose. Icya kane, ako kazu Satani agakoresha kugira ngo akoresha ikintu cyose cyatuma ubasha kugwa mu mutego we. Akoresha ikintu cyose kugira ngo ugwe muri uwo mutego utabasha kugira ikintu ugeraho. Reba ukuntu urimo ubaho, urasanga ako kazu gafite, ntiwakagaragaza, ubusa nk'abandi, wambaye nk'abandi, ariko ni umutego yatezemo kugwa muri uwo mutego. Ikintu cyose yagikoresha kugira ngo ugwe muri uwo mutego utabasha kugera imbere. Ubundi ikindi ako kazu ko mu buryo bw'umwuka twavuga, nako umwanzi akoresha mu gutega abantu, kubashyira mu gahinda, meze nk'isanduku, guhambamo abantu, gushyingura hazaza habo, gushyingura purani zabo, gushyingura ubuzima bwabo, kubateza ubumuga mu buryo bw'umwuka, abantu bakananirwa, isengesho rikabura, ukavuga uti n'ugatangira kurota ibintu bitabaho bitanabaho, ukumva urahamutse, hamwe utubwira uti genda rose mbona igikeri gisohoka mu ipantaro yanjye. Urumva ni ikintu uvuze nawe cyahageze guti nkabonye naryamye mbona ngiye kuyora isupu, ngiye kunywa mbona haguyemo inshishi, cyangwa naguye nk'umuserebanya. Ugasanga mu bintu rota birakubita umutima bikawusenya. Kubera iki? Wamaze kusenywa na bya bicaniro. Rero abikora mu
gushyingura hazaza, mu gushyingura imishinga yawe, mu gushyingura plani zawe, mu gushyingura amateka yawe, mu gushyingura kubaho kwawe, mu gushyingura ubuzima bwawe, mu gushyingura icyerekezo cyawe, mu gushyingura hazaza hawe, mu gushyingura amahoro yawe, mu gushyingura. Arafata ibintu agashyira mu isanduku kofi akarondamo ku buryo wishanga ukibura ukikenera ukibura. Kubera iki? Umwanzi yaguhagurukiye. Ikindi cya gatatu, ako kazu navuze kagaragara kabonerana kameze nka giriyaje ufungiyemo, gasobanura ikirere cyane cya mbere ni ahantu Satani akoresha guhisha abantu iterambere, ubuzima bwabo gutera imbere, kuzamuka, gushyirwa ahantu heza. Ushobora no kuvukana na bene wanyu ariko ntibamenye ko uhari. Narabibonye, umuntu urwaye ntagira abantu, ariko iyo apfuye ntabura bene, ugasanga ahubwo uzabona bene wanyu warapfuye, uzabona indabo warapfuye, bazateranya amafaranga yo kugushyingura, bateranya yo kubakira inzu. Nicyo mbakundira, bateranya yo kugushyingura, ntibateranya yo kubakira inzu, bateranya yo kujya gushyingura uwawe, ntibateranya yo kuvuza uwawe. Ngaba abantu bari bamwe batwebwe. Ahoro niho Satani abika umuntu akahamushyira igihe kirekire kugira ngo atabona uko azatera imbere, azakomeza aho ngaho. So nuvuga ngo abikora mu guhisha iterambere ry'abantu, ubuzima bw'abantu, icyerekezo cy'abantu, maze nawe ugasanga ufungiwemo, ukagira amagambo 5 ngiye kuvuga. Ntako ntagize, naragerageje biranga, nasenganye n'abahanuzi ntacyo ntakoze, narakiranutse biranga, natanze amaturo biranga. Wasanga ngiye Imana ryo geno yampaye, reka mbyihorere. Kumbura mu kazu k'umwuka mubi, ariko ubasha kureba aho wifuza hose bikanga. Rero so rero niki kibundi ikintu by'akazu k'umwuka w'abadayimoni kava hehe? Ubundi ibintu byose umuvanya ko ni uburyo bigukurikirana, ukaba uri posede cyangwa ukurikiranwa, bituruka mu muryango wanyu yo kure aho uvuka naho ba, bikaza ari recently bikurikiye ubuzima bwaho ugenda ugaragara, kugira ngo bize gusenya ahazaza hawe no gusenya bwa buzima bwawe, ku buryo wifuza guhinda ibintu bikanga. Bityo ugasanga ukeneye gusenga Imana no gutabarwa, kandi warangiza ugasanga buri gihe nkuko nakubwiye yuko umuntu akwiye gusenga Imana, ukamenya mu bacama mu byakozwe ntumwa 16:25-40, ukamenya kandi ko ikintu cya mbere umuntu ari caged, icya kabiri umuntu arakurikiranwa, ukasanga biteye ubwoba. Umuntu ukurikiranwa ari mu kazu k'ibyatsi, ndetse akazu nyine kagahinda, birumvikana ko umwuka ariko utari mwiza. Icya gatatu n'ugomba kumenya neza ko hazaho mu buryo butandukanije cyane butuma umuntu yashyira mu kazu. Urugero, hari finance, ubukene, hari mariage, hari ubuzima, hari amashuri, hari ibyo mu buzima ukora business, hariho za ministeri zose, mu rugo rwawe wasezeranye, utarasezerana, ibibazo byo gushaka, kubengwa, kwangwa. Kuko urumva nkuko bigaragara mu gitabo cyabyakozwe no mu 16:25-40 kibita akazu ko kuboha umuntu. Urumva byerekana ko umuntu afite abari post, afite akurikiranwa muri inyuma. Icya kabiri ugasanga buri gihe birabashije gufunga amaboko, cyane cyane nk'urugero muri finance ugasanga ni ikindi kibazo, mu rugo, muri mariage, mu buzima, mu mashuri, ndetse muri za ministeri ukora, muri business, ndetse iyo amaze gukora ubukwe ugasanga nabwo ni ikibazo mu muryango wawe. Ufite n'umugabo wawe ho kunezerwa no kurya, ntabwo muri kumvikana. Kandi iyo umaze kubona warashyingiwe usanga mu muryango harimo ikibazo, kwinjoyinga mariage nibibaho, bagora banga urugo ruraryoha, wumva rukubira nk'umuravumba. Bavuga ati bagore ni beza, ukumva umugore yarutwa n'igikoko. Bavuga ati abagabo ni ibisimba. Ugasanga abandi baririmba ngo urugo ni ijuru rito, ahubwo mpanga we n'igihe no munini, ahubwo ukavuga ati ubundi hari ukuzimu kurenza urugo ndimo. Urumva uri caged. Icyo ni ikintu gikomeye, uri muri kazu kumva urugo rurakubihiye, ugasanga urugo ni ikibazo udashobora kwinjoyinga ubuzima bwawe. Ikindi ugasanga mu buryo butandukanye, mu hantu hose umubiri w'umuntu urafunzwe, ugasanga biteye ubwoba, ugasanga hafunze ubwonko brain, kandi gutekereza bikanga. Abandi bagafungwa inda, abandi bagafunga umutima, akashobora kubata imyanya y'ibanga nayo ugasanga yo kutuma yabyara nayo irafunze, ntashobora kubona akana. Ubundi ugasanga mu bugimbi bwe yabayeho nabi, mu mukobwa bwe yabayeho nabi, nta mahoro wagiye ba, igipande kimwe gisa nk'igifunzwe, amaboko arafungwa, ibirenge gukora ntibikunda, aho ujya ntibikunda, aho wegera ntibikunda. Ibyo byose ugasanga ni ibintu birimo byataka. Uri caged cyangwa uri spiritual caged, nuvuga ngo wamaze kuba anda cyangwa urafungiranye. Ibintu byose urabireba pe ntacyo utabona, ariko uranageraga kugira ngo bikoro bikwanga, ugasanga birakugoye. Kandi ikindi ugasanga niba nakoze n'ubukwe kugira ngo bashe kubyara byiye kuzakugora ikibazo, ugasanga imitekerereze nayo nta kigera.
bikagenda, ikindi ugasanga utangiye kubaho concentration ukayibura, ukarwara umutwe, ugahangayika, ugasanga nturagutuka, ibitutsi, kwibagirwa, kurenganywa, gutotezwa, kutagira umuntu kwitaho, umuntu ugasanga umuntu kivuze abantu ntibakemera, icyo ukoze ntibemera, aho ugeze ntibemera, icyo wavuze ntibemera, ugasanga buri gihe ibintu byose ni kibi kuri wowe kikuzaho, kandi ugasanga ubuze uko witwara, ijambo uvuze ryose rikaba ikibazo ku buzima bwawe, ariko Imana iragusenga. Ni byiza no kwiye gusenga Imana ngo umwuka mubi wose wanshize mu kazu kanzirika, uyu munsi ndawurekura ku buzima bwanjye, ndawufunguza umuriro n'umwuka wera mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, Imana igutabare. Kandi ikindi, umuntu wese umaze kumera gutyo, destination ishobora kuboneka, progrès ntago iba, kuko abaramaze kuzirikwa muri ubwo buryo rero. Imana ibaho umugisha cyane mu dukurikirana ku Mugabera Ministries. Turi hafi gusoza iri jambo ry'Imana tukuganiriza, tukubwira ngo ibintu byumve neza cyane. None se niki umwagenti cyangwa niki wakora? Hari imbaraga zishobora gutuma usohoka muri iyo cage ukayivamo, ukazuka gasohokamo kubw'imbaraga z'Imana ukurikiranye ibyo ngiye kukubwira uyu munsi wa none. Niba uri tayari kubyumva mu matwi yawe nkabigusobanura, icyambere ugomba kumenya imbaraga z'inkomoko, aho biva, niba ari iwanyu cyangwa niba ni mu byaha ukora, aho biva hose, kuko ntabwo wakosora ikosa ku nzu utazi fondasiyo y'inzu. Vuba ngo ikintu cya mbere ugomba kumenya inkomoko y'aho uvuka, uko wabayeho, n'imbaraga z'abarozi bagiye binjira mu buzima bw'umuryango wanyu, the witchcraft abo ngabo, ndetse ibyo bapfumu, ukamenya fondasiyo ituma uhera muri ako kazu. Niyo ntambwe ya mbere yo gushaka kubaho icyo kintu kandi ugatabarwa. Cya kabiri nakivuze kuva kare, uzasome Yeremiya 5:25 umurongo wa 26 ndetse n'ibyakozwe mu 13:25-40, havuga icyerekeye biriya kurudingi Balams and other, bango bivuga wa muvumo wa Balamu, ndetse n'imivumo miyakuvuzeho, abakuganiriyeho, abagututse, abakuvuze, mbega ku buryo usanga uriho wa muvumo uteye ubwoba. Ikintu ugomba kubimenya, ugomba kumenya amagambo agaragara muri Timoteyo wa 2:6 aho bavuga ko ibyo Satani agenda akora. Ugomba kumenya uburyo Satani akorera mu birere byawe n'ukuntu ahanganye nawe. Ugomba kumenya igitunze umubisha wawe, abamukurikira muha imbaraga batuma bakurwanya. Satani akarya ibyo, bakarya umunezero, bakarya ubuzima bwawe, akarya icyerekezo cyawe. Ahari kujya umunezero, Satani akahashyira intambara. Hamwe byatumye umugabo witwa umwe Sanibarati ajya mu rusengero ngo maze abaririmbyi barutorokamo, ngo kandi bamuha ikimbo bajyaga bikamo ibyo gutunga, abaririmbyi barigendera. Kuko Satani arwara fida. Zanwa ngo we ugomba kumenya niki gituma namburwa. Icya gatandatu, ugomba kumenya ko ugomba guhangana n'ikintu cyitwa umwuka w'ubusambanyi, n'ikintu cyitwa umwuka wo kuba abantu bajugunya abandi, ndetse bakava n'ikintu cya polygamy kikava mu buzima bw'umuntu wese ukakirukana, haba mu ntekerezo, haba mu mvugo, haba mu byumva, ukakirukana, amararo ukayereka kuva iruhande kandi ugatabarwa. Ikindi kintu ugomba kumenya ni ukumenya kuzura imbaraga z'Imana no gusenga no gukomera. Bitagushobokera ukaduhamagara cyangwa ugahamagara abandi bashumba bagushumbye bafasha gusa ugere ku ntego ikomeye. Icyamunani, ugomba kumenya imbaraga z'abarozi ntawo bajenjekera. Iyo utamwimukiye arakwimukira, iyo utamurwanije arakurwanira. Ugomba gusenga ucyaha imbaraga z'abarozi. Sinjye wabizanye, Bibiliya yaravuze ngo umurozi muri mwe ntakabeho hajya apfa. Niba Imana yavuze igihe mbigenze gutumuroza apfe, apfe. Ikindi, ugomba guhora usenga. Iyo umaze kubona ko uwo mushakanye, uwo mubana mu rugo rwanyu hari imbaraga nke z'amasengesho, weshyiraho imbaraga zawe, nurangiza usenga Imana igutabare. Uzajya usenga ngo imbaraga mbi zose zahagurukiye gushyira ubuzima bwanjye mu kazitiro no gusenya ahanjye hazaza, ndazigusha hasi uyu munsi wa none kandi zipfe ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Ibyo riba rihagije. Ubundi bikubite hasi, hurutura, honda, hagarara amaraso ya Kristo, senya inkuta zikubuza amahoro, kandi umenye ngo ibi biteye ubwoba kandi birakugoye mu buryo bukomeye. Iyo buri gihe bigaragara ko uri muri kakazitiro, uzisanga nta kintu kizima kikubaho, nta kintu wakira,
urota ibikoko, urota ibisimba, urota ikintu cyose, ndetse ugira limitation muri operation zawe, ndetse mu mwanya naho uciye ugasanga ibintu byose birakunaniye. Ndiwe nasenga ngo imbaraga mbi zose zahagurukiye kunshyira mu kazitiro n'ahazaza hanjye ndazigusha hasi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uzasanga ari no achievement nta kugeraho, ntaho ugera, buri gihe usuzugurwa nawe ukisuzestima kuko ubona ko utakiri qualified physically ndetse no ku mubiri, ugasanga ahubwo uracika intege, uranzwe, uratakajwe, barakujugunye, ntibakwegereye, ubwiza bwawe ntawe ubona, ubuzima bwawe ntawe ubona, icyo ukora ntawe ukibona, aho ujya ntawe uhabona, ntawe ubona ubwiza bwawe ngo akurongore, ntawe ubona ubwiza bwawe ngo akwemere, burya ugasanga ndetse ukanaferinga muri professional zawe, cyane cyane muri examen by 1 point. Nuvuga ngo uri kwa n'ibizamu gatsindwa, akazi kakunanira, ukabona empêchement nyinshi zikubuza kugera ku ntego ya kindi, umwuka wo gusubizwa no kujyanwa mu butayu, ugasanga waratakaye. Ikindi kuba nta gusigwa kwabaye ku buzima bwawe kugira ngo ubashe guhagaruka uwo muzi ukawuhorana, ugasanga buri gihe uri mu kazitiro rwose, abagenzi bakunyuraho bakureba, nta kintu wakira, nta kintu ukora, nta kintu ubona, nta kintu ushoboye. Niyo unagize ububwira arakumvira ubusa, undi akagutukira ubusa, ugasanga ahubwo baragutuka, barakuryanira n'inzara kuko watewe n'izo mbaraga mbi z'abadayimoni. Ikindi kiza kubaho, nta nyungu ugira mu mirimo ukora. Wapi? nta nyungu ugira, ntazo ubona, ntazo wakira, uravunika kandi ugasanga abakoze bikanga, ugasanga ufite na za certificate nziza, amadiplome meza, unakora neza, uri n'umuhanga, uri n'umushobozi, ariko abandi bakora nta bushobozi ufite, nta buhanga ufite, ngo nta urambo ufite, ntushobora kwesanga ibyo, ugasanga buri gihe uri muri ka kazu ufite amarira menshi kandi arakugoye. Isengesho ryoroshye cyane, uravuga ngo umwuka wo kumbuza kwakira inyungu mu kazi kanjye nukurwaho mu izina rya Yesu Kristo, ukavuga ati uyu munsi ntabwo ndi umukanda wo gupfa, sindi umukanda wo kugushwa hasi, ahubwo ndi wo kwakira umugisha w'Imana mu izina rya Yesu. Imana iguhe umugisha cyane. Ikindi uzabona ibikururanda, ubona utunyamasyo, ubona udusimba, ubona utuntu tukugendaho, tugenda gahoro gahoro turota, numara kuturota bisobanura yuko nta terambere rizaza gahoro gahoro, ahubwo umwanzi yakugose. Uzasenga uvuga ngo dayimoni y'uburyo bwose indwanya inkura mu buzima no gusenya amasezerano yakubita mu izina rya Yesu Kristo, maze ubashe kubaho. Icya karindwi ni ukubona umwuka w'inkoko. Inkoko zitoragura mu rugo, zitoragura, aho kugira ngo ubone kagomba ugasanga ubwo urimo tubone inkoko zitoragura. Bivuze ngo zitoragura ni amagambo, ni urusaku, zitoragura mu rugo aho ngaho. Ababyerekana yuko mu kigwi cyo kugira imbaraga uzahora hasi. Shaka ukuntu rero usenga Imana, maze winjire mu mbaraga nk'izakagoma, ujye hejuru y'ibintu byose byakurwanyaga. Ukeneye kumera amababa nk'ay'ikizu, ukeneye kuguruka no kugira imbaraga, ukeneye kurusha imbaraga abadayimoni n'abarozi n'abakurwanya by force cyangwa by fire murimo w'Imana bwa Yesu Kristo. Ikindi ugomba kumenya ko buri mbaraga yose ihagurukiye, ndimo ndagusengera, ndayisenya mpagaze mu butware bw'ijambo ry'Imana, ndakupa, ndavanaho imbaraga ibyakugurukanaga, ibyakubuzaga amahoro. Uyu munsi utangira flying hejuru y'ikibazo, uguruke hejuru y'intambara, uguruke hejuru y'ubukene by force by fire, kandi imbaraga z'abadayimoni zikurwanya kandi zihagurukira. Shigaje iminota 2 yonyine kuko tuba dusenganya Imana ubunyumva, aho nkubwira ngo ikindi kimanura destination, ugasanga amaguru ntari ku butaka, nta kintu wakira, nta kintu ubona, ntubasha kwiruka, ntubasha kuguruka, ntacyo ufata. Uwo mwuka ndawirukana mu izina rya Yesu. None ahangaha wakira amababa, wakira amaguru, guruka ugende, ugere ku buzima bwawe kandi ugere ku cyo wifuza, kandi utangire wakira ibintu bizima byinjire mu buzima bwawe. Ikibi kikumonitoringa ndakirukanye. Satani uzana ubuslave, Mana yanjye, uzana uburetwa, ndamwirukanye n'ubucakara. Satani ugusuzugura, ushyira mu kazu ngo usuzugurwe. Satani wakuziritse imyiro ndayicagagura mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Muri aya mavuta ndashukira izo mbaraga mbi, kandi ndavuga ngo mu buzima bwawe ndazana impinduka n'ubuzima bushya. Icya kabiri, ubuzima bwo kudomina. Uyu munsi ujye hejuru y'ibyakurwanyaga, ujye hejuru y'ibyagusakurizaga. Amavuta y'Imana kuzamukeho. Ni ukuri
nyonyora, kandagira, cyonyora, ribata, hirika, vunagura, vuma, twika, jya mu birere byo hejuru. Ibyakunda byose ujye umwuka wa domination. Ndashaka ujya mu birere byo hejuru, usumbe ibyakurwanya bya lokotenda miniwa lebota se fe. Haleluya. Ndimo ndagusengera kano kanya, ushaka wabyumva, ndagira ngo ugire umwuka nukuri kandi ubuzima bwawe upset. Nubanga ubuzima bwawe tangire buhinduka mu episode, nkuko Satani yagushenye muri episode, ibarika Imana kuzamura muri episode. Amavuta y'Imana kuzeho, mugambi w'Imana kuzeho, ubuzima bwawe nabukuzeho, ugende ngubwe neza, icyo ukora kiguhire, aho ujya hemera. Haleluya. Dondele masai de bola. Haleluya. Umwuka wa domination, domina. Hagurukira, renga ibyakurengaga, haguruka, gira imbaraga, satira, injira mu birere byawe, witinya, amavuta y'Imana azamukane nawe. Oh haleluya. Ujye mwuka domination, aho niho nkeneye ko Imana ibana nawe. Haleluya. Imana iguhe umugisha. Navuga ngo data wa twese akugire neza, data wa twese agufashe, agusure, agusange, aguhagarika hakwiriye. Ikindi ndifuza yuko uba hejuru nka Imana yagushyize, ugira ubuzima buri kuri standard, buri hejuru, busumba ubwa mbere, ubuzima bugera ku destination, ubuzima bukomeye, ubuzima bw'imbaraga. Rero Imana iguhe umugisha kandi Imana igutabare. Tuzakomeza umunsi ukurikiyeho nigute nagera ku muryango w'amasezerano. Mwuka wera w'Imana kuzeho cyane, Imana igufashe cyane. Umunsi uhabwa gusohoka muri ibyo bibazo, winjira ugira umugisha, ugira inshuti, ugira abavandimwe. Ndagusengeye, fasha igihe cyawe gikomeye. Imana igiye guha ubuzima bukwiriye kandi Imana igiye gufasha gusenga za inquiry prayers, usenga Imana igutabare. Ikintu ugiye kwakira udasanzwe mu buzima bwawe, ugiye kwakira amahirwe wari utegereje. Ndabona Imana igiye gukingura imiryango y'icyerekezo kizima kandi nkubwiza ukuri, Satani warafunze yose akozwe n'isonana mwawe. Umugisha w'Imana ubane n'amahirwe akuzeho cyane, aho utera nga bigukundire kandi uhirwe muri byose. Ndagushimiye, mwakira umugisha w'Imana. Navuze ngo umwuka wa domination ukuzeho, domina ibintu byose ubijye hejuru, uguruke nk'ikiza. Umugisha ukuzeho, muhabwe umugisha w'Imana ishobora byose. Bye bye. Shalom shalom. Ubumwe bw'Abera Ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Mwiyerekwa ry'umushumba Rivera Ntambabazi Jean Baptiste, ubwo yasengaga Imana yamuhishuriye abantu benshi batsikamiye n'amateka mabi, imuha amavuta ngo ugende uyasuke kuri bariya, ubuzima buhinduke. Amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Amavuta akandagira amateka, utera umuhati mu rubibi, amateka nayo agashyiraho imbago. Ngubyara umwana wamubyarira mu mateka, ukamita mbarimo mbari. Mfite amateka yo kubumba amategura, mbumbira umudugudu tutuyemo. Amateka urayazira kandi nta kintu utakoze.